n'icyubahiro nanone Kardinali Kambanda nyakubahwa uhagarariye nunciature muri ibi birori Padiri Thomas abasaserdoti bihayimana abayobozi b'amadini n'amatorero bashyitsi bahire mwese mwami wa kristu wa diyoseze ya Kibungo ndabaramutsa ngira nti nimugire umugisha n'amahoro bikomoka ku Mana. Ijambo ryanjye ni rimwe ni ugushimira. Ndabanza gushimira Imana yemeye kutuzanyiriza amabanga yayo bitewe n'urukundo rwayo ititaye ku ntege nke za muntu. Reka tuzirikanire amagambo ya Pawulo intumwa aho agira ati tuzi kandi ko byose bihira abakunda Imana ariko yihamagaye ku bwende bwayo aho yamenye kuva kera yanabageneye guhabwa isura y'umwana wayo ngo abe umuvuka mbere mu bavandimwe benshi abo yabigeneye abo ngabo yarabahamagaye abo yahamagaye kandi abo ngabo yabahaye kuba intungane abo yahaye kuba intungane abo ngabo yabahaye ikuzo ni amagambo dusanga ibaruwa Paulo Mutagatifu yandikiye Abanyaroma. Dushimira Imana yemeye ko tugira isura y'umwana wayo isura n'igaragaza utorwe rw'umukristu igihe abatijwe mu kwizera kudashidikanya tukihungurira ku gushaka kwayo kuko tuzi neza ko gushaka kw'Imana kudushakira iteka neza. Ijambo ry'Imana mu isezerano rya kera abahanuzi ntibahwemye kubwira umuryango wa Isirayeli ngo tega amatwi gutega amatwi Uhoraho mu isezerano rishya Imana idufasha kuyitega amatwi twereka umwana wayo ngo tube urugero. Yezu yihinduye ukundi ngo ijwi ryaturutse mu gihe ukererana rigira riti uyu ni umwana wanjye nkunda cyane unyizera nimumwumve. Yezu ni we uduha urugero no kumenya gutega amatwi no kumvira icyampa ngo mushishikare kumva Yezu mu kwizera kuzuye. Ndashimira Kiliziya umuryango wacu utubumbye twese abana b'Imana niyemeje kumusabira igihe cyose. Ndashimira abepiskopi bo mu Rwanda bantuje kandi bakamba hafi ngo ntunganye imirimo ireba upadiri none uyu munsi bakaba banyakiriye banyakiranye urugwiro mu rugaga rw'abepiskopi. Ndashimira abepiskopi ari abo muri Akure ari Aseyak nabo banyakiriye nkaba nanyibijeje ubufatanye. Ndashimira abepiskopi baturutse mu bihugu duturanye kuba baje kutugaragariza urukundo kandi dushimira n'ababatumye kuba turamukiza kandi nabashimira natugaragarije urukundo by'umwihariko. Turashima isengesho n'ubutumwa bwiza mutahwemye kutwoherereza muri yambereye umubyeyi ikampa uburere bwo kumenya no kumva Yezu Kristu kumukurikira mu kwizera. Icyubahiro Musenyeri umwepiskopi wa diyosezi ya Nyundo munyemerere mube umuhamya w'ishimo riri ku mutima abasaserdoti abihaye Imana abakristu n'abandi bose bafite umutima mwiza twakoranye muri diyoseze
ya nyundo mwese ndabashimira mbatura imana ngo ibi byishimo byanjye uyu munsi bibe ibyanjye diyosezi ya Kibungo nanyakiriye uyu munsi reka mbanze nshimire nyiricyubahiro Kardinali Antoine Kambanda wayoboye iyo diyosezi akayobora neza maze aho mariye guhabwa inshingano agakora gahunda kugira ngo anyereke Kibungo yari afite imirimo myinshi ariko ndibuka ko yabwiye ati utangire umenyerere ni uko dukora nkaba mbashimira n'icyubahiro Kardinali umurava rukundo byabaranze muri iyi myaka maze aha ngaha kandi ndashimira twasuraga paruwasi aho twageraga mbere twaturaga igitambo cy'ukarisitiya tukaramukanya n'abakristo igihe kikatubana gito twabonaga ko bose bashaka ko tumenyana reka mbasangize ibyishimo by'uko twatangiriye muri paruwasi ya Zara ikaba ifite n'amateka y'isano hagati ya diyosezi ya Kibungo na Nyundo kuko ari umukurambere twibukana icyubahiro Musenyeri Amizigira Umwami akomoka ndabashimira mwese abakristo ba Kibungo ku rugwiro n'ineza mutamenye kunyereka muri iyi minsi nanjye bijije ubufatanye ko kuva ubu ngubu mbaye umunyakibungo Bikira Mariya umubyeyi wa Yezu n'uwacu adusabire guhora twumva Yezu kandi icyo Yezu atubwira tugikore dusangire aya magambo ya Pawulo Mutagatifu aho agira ati kandi Imana yanjye ubukungu n'ikuzo byayo izabasenderezeho ingabire zayo mu byo dukeneye byose muri Kristo Yesu Bikira Mariya umwamikazi w'intumwa dusabire Thank you.